Au fur et à mesure que le temps passe, le progrès a toujours besoin d'un rang de lancement. Une onde numérique ayant pour objectif de répandre un bon message. Un message de paix dans toutes les nations, à partir de Patchis TV, ta vie renouvelée en Jésus-Christ. Patchis TV, ta vie renouvelée en Jésus-Christ. Ndabashuhuje n'abaha ikaze ku biganiro bya Patchis TV. Muri aka kanya muri kumwe na Angelique Mukaneza mu kiganiro cya Caritas. Muri studio za Patchis TV ntabwo ndi njyenyine, ndi kumwe n'umuhuzabikorwa w'ikigo abadacogora intwari cya Caritas ya Kigali. Tukaba tumuhaye ikaze muri studio za Patchis TV. Murakoze. Mu gutangira iki kiganiro rero twagira ngo mutangire mwibwira neza abadukurikiye. Murakoze, nitwa Mushashi Josiane, nkaba ndi umukozi wa Caritas, ariko by'umwihariko nkaba ndi umuhuzabikorwa w'ikigo abadacogora intwari cyita ku bibazo by'abana baba mu muhanda. Caritas rero ifite amashami menshi, muri yo hari ishami ry'imibereho myiza y'abaturage, ari naho iki kigo abadacogora intwari kibarizwa. Madame Mushashi Josiane, twagira ngo mutangire mutubwira iki kigo cyatangiye ryari, cyari gifite izihe ntego? Ikigo abadacogora intwari cyatangiye ahagana mwaka w'1984, gitangizwa na Caritas ya Kigali. Icyo gihe yitwaga Bureau Social Urbain. Hari umupadiri w'umudominikani witwaga Gwimizi, niwe wayoboraga icyo gihe Bureau Social Urbain, ariyo yabaye Caritas ya Archdiocese ya Kigali. Icyo gihe rero muri iyo myaka mu mujyi wa Kigali rwagati, cyane cyane hariya muri Quartier Mateus na Quartier Commercial, hari hatangiye kugaragara abana n'urubyiruko bakora imirimo ivunanye, kwikorera imizigo, gusabiriza, mbese bakora ibintu bitajyanye n'imyaka yabo. Uwo mupadiri rero akabireba bikamubabaza, kimwe na bagenzi be bakoranaga, hanyuma baza kwiha gahunda yo kwakira abo bana. Bati nibura amasaha abandi bana bagiye ku ishuri, abangaba batabasha kujya ku ishuri, bajye baza bakinire mu kigo hariya munsi ya Paroisse Sainte Famille. Icyo gihe rero bazaga ku manywa bagakina imikino itandukanye, bakaganirizwa, bityo bakamenya ibibazo byabo bitandukanye. Abenshi muri bo babaga batuye hafi aho ngaho, hariya za Muhima, cya hafi, gutyo hafi y'umujyi. Baza rero kumenya ko bafite iyo miryango kandi bataha mu miryango yabo. Bityo iyo miryango iregerwa, hagaragara ko hari ikibazo cy'ubushobozi buke gituma abana batajya ku ishuri. Bityo Caritas ya Kigali itangira kubafasha gusubira ku ishuri, ariko ari nako babafasha guhinduka, kureka ingeso yo gusabiriza ndetse no gusubira mu ishuri. Babigishaga gusoma no kwandika mbere yuko bajya ku ishuri kugira ngo batazatakara. Hanyuma rero ikigo cyitwa abadacogora, kubera bishatse kuvuga yego abadacogora ni abantu badatezuka ku ntego, b'abanyembaraga, badacika intege. Iryo zina ni abantu ubwabo barihisemo, kubera ko muri icyo gihe uwo mupadiri Gwimizi yavugaga Icyongereza, akavuga my boy, ahuye n'umwana w'umuhanda. Hanyuma ababyumva, kubera ko Icyongereza icyo gihe kitari kizwi neza, bagatangira bavuga bati banza ari mayibobo, uriya mwana mayibobo. Niho mayibobo byaturutse. Niho byaturutse, yari mayiboy. Hanyuma rero mayibobo biza kuba nk'igitutsi ku ruhande rw'abana, kuko iteka ubwo mayibobo byitwaga abo bana nyine bazerera, rimwe na rimwe biba, bafite ingeso yo gusabiriza, badakora ibintu byiza rimwe na rimwe. Hanyuma rero abana bati ntago dushaka iri zina mayibobo,
nibwo abarezi bari muri icyo kigo babateranyije barabaza bati mwumva mwakwitwa bande, bati dukurikije ukuntu twirwanaho turi abana n'imyaka yacu n'iki, turi abanyembaraga twebwe, ahubwo ntabwo turi abantu gutyo gutyo, abantu basuzugura, niko bahisemo rero izina Abadacogora. nari nagize ngo Abadacogora ahubwo ni Caritas iyo yajyaga ifite uwo muhate wo kubakurikirana. Oya, Abadacogora n'abana ni izina abana bihitiyemo. Icyo gihe rero twatangiranye iyo myaka bari bahari, batangiranye abana b'abahungu kuko nibo wabonaga ko bafite ikibazo gikomeye, ariko ntibyamaze igihe. Muri 1985 i Nyamirambo hafi y'isoko, ubu ngubu ahari isoko za Cosmos, ahari mu Biryogo, naho hari hatangiye kugaragara umubare w'abana benshi bari mu muhanda. Naho rero bahita bashyiraho irindi shami, ikigo noneho, ariko aho ho hari harimo n'abana b'abakobwa nubwo bari bake. Hanyuma rero abana b'abakobwa bo bahisemo izina Intwari. Bityo rero ikigo cyitwa Abadacogora Intwari, gutyo Abadacogora baba abahungu, hanyuma Intwari z'abakobwa cyane. Hanyuma rero icyo gihe muri iyo myaka nabwo imirimo bakoraga ku muhanda byari ugusabiriza, gutwarira abantu imizigo, ubwana bwagiye gukorera mu ngo z'abantu ariko bikabananira kubera intege nke n'iki. Hanyuma abana bigasoza bagiye mu muhanda batyo. Ubwo rero aho ngaho i Nyamirambo habaho na Sainte Famille, aho ngaho bahabaho. Hanyuma ariko mu mujyi na uko ugenda waguka, utwana dutangira tw'udukobwa nako kuzamo, bityo bakora n'ikindi kigo cy'abakobwa gusa cyitwa Intwari. hariya Nyamirambo hamwe bita Intwari, hafi ibyo bigo byari bituranye. Muri iyo myaka hari ikigo Abadacogora, hari n'ikigo Intwari, ni Nyamirambo hari abakobwa n'abahungu, Abadacogora, Intwari. Rero ngira ngo mwigeze kubikomozaho ibijyanye n'intego mwari mufite mujya kugenda mwegeranya abo bana hirya no hino, ab'abakobwa n'abahungu bari mu mihanda, bari mu buzima bubi bwo gusabiriza n'ibindi. Intego nyamukuru zari ziye? Intego y'ishyirwaho ry'ikigo Abadacogora Intwari byari ukugira ngo Caritas cyangwa Diocese ya Kigali itanga umusanzu ku gihugu mu kugabanya ibibazo by'abana batubahiririjwe uburenganzira bwabo, hanyuma bahitamo kwita ku kibazo cy'abana bajya mu muhanda. Rero mu by'ukuri Caritas ya Diocese ya Kigali, nk'uko mu myemerere ya Kiliziya Gatolika, ikiremwa muntu ni ndakorwaho, ni icyubahiro karemano, ikiremwa muntu cyaremanywe. Caritas igerageza gushyira mu bikorwa ibintu ibyo ari byo byose bishobora gusubiza icyubahiro muntu yaremanywe. Ni muri urwo rwego bahisemo abana bo mu muhanda kugira ngo badakomeza kwitwa gutyo nk'abana bo mu muhanda bari ukwabo, babe abana nk'abandi, basubizwa uburenganzira bwabo bwo kuba mu muryango, mu ishuri. Birumvikana nyine, yego, bari abana bari barabuze ibintu byinshi, uburere, kwiga n'ibindi byinshi. Nibyo nari ngiye gukomeza mbabaza, muri gahunda z'ikigo Abadacogora Intwari mufasha iki bariya abana? Ubundi ikintu tubanza kumufasha bwa mbere ni ukumufasha kuva ku muhanda. Murumva uko imyaka yagiye igenda ihererekana, ikibazo ntago kigifite isura nk'iyo muri 1984 na 5 na 7 gutyo. Byagiye bihinduka, ariko nubwo ibihe byagiye bihinduka, ikintu cya mbere duheraho ni ugufasha umwana kumva ko adakwiye kuba ku muhanda, kuko umuhanda ntubyara, umuhanda nturera, si umuntu ngo urafata neza uzi agaciro k'ikiremwa muntu. Ariko ntabwo byoroshye, kuko bari abana iyo munaganiriye hari igihe bakubwira bati ku muhanda tuhabona bimwe twaburiye mu miryango. Mubikora gute kugira ngo rwose babashe kwemera kuhava?
byose ni ukumutegura, uhera ku kumutegura, umuganiriza, umwegera, umugira inshuti, niba ari amakarita ukayajyana mukayakina, niba ari udusakuzo, ibintu ibyo ari byo byose bishobora kumukurura. Ese hari umuhanzi ukunda, mukumva n'indirimbo aho ngaho. Ni ukumugira inshuti bwa mbere, hanyuma ukamuganiriza ko abandi bana ntago bisanzwe ko umwana aba ku muhanda, umwana yagenewe kuba mu muryango. Gutyo rero ukagenda umukurura akagera ubwo yumva ko ari mu mwanya atagombaga kubamo. Nkeka ko rero igikomeye ku muhanda, umwana we yaravuye mu rugo ahunga ibibazo byinshi nyine biri mu miryango, muramuvana mu muhanda mumusubiza n'ubundi muri wa muryango. Ese biroroshye kugira ngo yemere gusubira muri bya bibazo? Muri bimwe tubakorera mu kubaganiriza, tubafasha guhinduka ariko no kwiyakira ndetse no kwakira ibyabo byose. Kuko buri muntu wese agira aho avuka, kandi abantu bose ntabwo bareshya, nta nubwo bizigera bibaho. Ngira ngo na Yezu azarindira agaruka. Ni ukuvuga ngo tubafasha kwiyakira no guhinduka, bakakira umuryango, bakakira uwo bariwe. Hanyuma ariko muri uko kumufasha guhinduka, tumufasha gukira ibikomere afite yatewe n'umuryango. Hagati aho ariko, kuko muba mwaganiriye yakwizeye, akubwira n'umuryango waho uherereye. Uko ukora ku mwana ni nako ukora ku muryango. Umuryango nawo uwufasha guhinduka, kuko hari ibintu bishobora kuba ufite ibibazo bituma batabana n'umwana wabo. Guhinduka, gukira ibikomere, kwiyakira, kubabarira, bakababarirana n'abana babo, bityo tukabona kubahuza bakabana, tugenda tunakomeza kubaherekeza. Birumvikana nyine iyo umwana asubiye mu muryango, asubirayo ahasanga ya nzara, ahasanga ya makimbirane. Mwatubwira nanone ukuntu nk'iyo nzara bigenda gute, bya makimbirane y'uri mu muryango mubakorera iki? Iyo tumaze kugera mu muryango, umwana yawe utweretse, dusesengura ibibazo biri mu muryango bitandukanye. Ahanini rero impamvu umwana agaragaza yatumye ava mu rugo, hari igihe usanga itandukanye cyane n'impamvu umubyeyi agaragaza yatumye umwana amucika. Yego. Rero urazihuza kugira ngo babyumvikaneho. Muri ayo masesiyo, sinzi uko nabivuga, muri ayo matsinda bafasha gukira ibikomere no kwiyakira no kubabarirana. Iyo tugeze rero mu muryango dusesegura impamvu. Hari igihe usanga ari impamvu y'amakimbirane mu muryango, hari igihe usanga ari impamvu yo kutita ku nshingano y'ababyeyi, cyangwa se ugasanga ari impamvu y'ubukene. Ahanini ibindi byose bigenda bishamikira aho ngaho. Hari ababa barashatse inshuro nyinshi bafite abana batandukanyije ababyeyi, hari ababa bafite ibibazo by'ubusinzi. Ikibazo usanzeyo nicyo ukemura, ukagikemura mu kibazo bitewe n'ikibazo bafite. Iyo usanze rero ari ikibazo cy'amakimbirane cyangwa kutita ku nshingano, hari inyigisho dufite zibafasha kugaruka mu nzira no kumvikana nk'ababyeyi, ndetse nyuma n'umwana bakiyunga n'umwana. Iyo usanze ari ikibazo cy'ubukene, hari izindi nyigisho tubaha zijyanye no kujera bike bafite, cyangwa se gukora, kwiteza imbere, ndetse tukanabatera inkunga. Hari imishinga tubigisha gukora imishinga iciriritse, akayishyira mu bikorwa, tumugendera ariko tugendana nawe ku rwego rwe rwo kumenya gukora umushinga. Hari abahera kuri make, hari ababa baramenyereye gucuruza bahera kuri moyenne, cyangwa se gukora twatundi twita uduconco. Uduconco biterwa naho usanze ageze. Hari n'igihe aba azi gucuruza, anabifite ibyo acuruza, ariko atazi uburyo bwo kubyitwaramo neza. Abana rero, umwana n'uw'igihugu, umwana n'uw'umuryango, nk'uko tujya dukunda kubivuga. Ngira ngo ubwo bukangurambaga ntibwaherera ku muryango we gusa, kuko umwana aramutse avuye mu muryango agasanga abandi imbere barimo baratongana, hari ya makimbirane, nabyo ngira ngo nta musaruro byatanga. Caritas ifasha iki muri rusange umuryango uzengurutse umwana? Umuryango mugari nyarwanda nawo
dufite ibikorwa dukoramo kugira ngo nibura dukore nk'ubuvugizi ku bijyanye n'uburenganzira bw'umwana kugira ngo hato atazava mu ishuri, hato atazava mu muryango, nawe kuko umwana iyo avuye mu ishuri cyangwa avuye mu muryango nta handi ajya, ni mu muhanda hasigaye. Ibikorwa rero dukora biratandukanye, hari inama dutumiza z'abayobozi batandukanye, tukaganira kuri icyo kibazo, tukungurana ibitekerezo n'ubuhe buryo dushobora gukoresha kugira ngo bariya bana nabo bo mu muhanda basubire mu nzira cyangwa se dukumire ikibazo hakiri kare. Hanyuma usibye n'izo nama hari ibyo biganiro mbwirwaruhame nabyo bikorerwa cyane cyane tunyuze mu nteko z'abaturage, mu miganda rusange, ahantu hateranira abantu benshi, ndetse ahubwo n'abana bacu twareze twakuye mu muhanda kuko baba basobanukiwe cyane n'ikibazo bafite. Hari uburyo tujya dukoresha binyuze mu bihangano bakora, hari amakinamico bahimba bakaza kuyakiniraho abaturage bateraniye, yaba ari imbere y'inteko y'abaturage, yaba ari mu muganda, bagakina neza ubuzima bw'umwana iyo ajya kuva mu rugo uko biba byagenze, iyo ageze ku muhanda ibyabamo. Ibyo bintu bigakora ku mutima cyane abaturage baje muri izo nama, bigatuma bahinduka. Usibye n'ibyo hari ibiganiro tugenda dutanga ku maradiyo na televiziyo bitandukanye twagiye dutanga bigamije gukangurira abaturarwanda kubahiriza uburenganzira bw'umwana no kudahutaza uriya mwana wo mu muhanda. Arakoze rero Madamu Mushashi, umuhuzabikorwa w'ikigo Abadacogora Intwari. Mbere yuko dukomeza n'iki kiganiro, reka dufate akaruhuko gato. Twasuye itsinda rimwe ry'ababyeyi bafite abana bakuwe mu muhanda, tugerageza kuganira nabo, twaganiriye n'abana ndetse tuganira n'ababyeyi. Abana baratangira batubwira bimwe mu bibazo byatumye bava mu miryango yabo. Ubuzima bwo mu rugo njyewe urebye narigaga mu mwaka wa 6, ariko urumva nacibwaga intege. Tubundi uriga usanga mu rugo nta kintu gihari, ubundi bwo urumva uziga ugafata, kandi nabwo ntabwo bamaga ibyo nyene byose. Najyaga ku ishuri nambaye inkweto zicitse, nambaye n'inifomo zacitse. Mama yarabuze iki cyo kugura izindi, mpita mfata icyemezo cyo kujya kwihigira ibyanjye nanjye nyine numva ko nta wanyobora, nanjye nshaka kwiyobora. Kubera nyine mu rugo nta kintu twabaga dufite, papa yazaga yasinze akadusohora tukarara hanze, noneho inzara yatwica tukavuga ngo tugiye gusaba. Twangiza rero twagenda n'ubundi twaza n'ubundi yasinze akadusohora tugahita tugenda. Ikintu cyatumye mva mu rugo, papa yarazaga yasinze akaza akirwa nkubita ambwira ati ngo ubundi ngo kubera nabaga nivuriye kukinira n'abandi, ubundi iki kintu kiba kivuye ngo ujye usubira iyo uvuye. Akagenda gutyo naza akajyama avura umutima, akagenda bakanyima n'ibiryo. Bwari bumeze nabi cyane, ni ukunywa ibikore no kunywa itabi. Ikintu kibi, hari igihe uhura n'abashukanyi. Nkawe byakubayeho n'ibiki? Marine zarancukaga. Zikagushuka gute? Hari igihe badushukaga ngo dukore imibonano mpuzabitsina, nkabahakanira bagashaka kumenaho tineri, nkahita munga nkajya mu rugo, n'ubundi bugacya tujyayo kuko twabonaga mu rugo nta kintu dufite kandi papa yasinze. Ikintu nahoreho nacyo kibi, njyewe iyo nankaga tineri. Wanyoye tineri? Mu muhanda wamaze igihe kingana iki? Namaze imyaka 3. Wagiye mufite imyaka ingahe? 11. Ubu ufite ingahe? 14. Ikintu nabona cyamba nahuye nacyo kibi ni ukubera
yanogaga ibiyobyabwenge byinshi, itabi, tineri, za lisanse, noneho nabinywa akajya njya kwiba, ntabona furi zanyishe, ntabona itanga akagira ngo ni akantu, akagira ni moto iri gucaho. naje kuva mu muhanda ari umukecuru naraguye, arambwira ati genda iwanyu aragushaka, uba wihanganye tuzaza tukujyana ku mashuri wige. Aranzana aranshyikirije umukecuru wanjye, barangira baramugura njya ku murongo. Ndishimira ko nzanye ku ishuri nkabona mwiga. Umunsi umwe nza gufata icyemezo nanjye mbona ko ibyo ndi gukora atari byo. Icyo gihe baranyuye mpita nguma mu rugo. Ubu ngubu narabiretse, naganiriye no ku murenge bakajya bambaza icyo nshaka, akababwira ati mundihiriye ishuri nta kibazo. Ubu ngubu naraje ndiga amasomo, ubu ngubu ari kugenda neza nta kibazo. Abana banjye kugira ngo bajye mu muhanda byatewe n'intege nkeya z'uburere nabagiriye kubera ubushobozi buke. Abana bajya kugenda bagiye ari mu gitondo, bajyana n'abandi bana babiri, baragenda ngo bari bagiye ngo gufunguza. Ubwo nyine icyo gihe nimba yari yagiye gushakisha, nanjye nagiye gushakisha, ubwo ni turya rimwe. Byazana nyine duteka rimwe ku munsi, wenda bizana saa sita cyangwa nkataha n'umugoroba, ntazawe nkasa wenda ubwo barabishwe n'inzara bategereje papa uko yatinze kuza, uko babonye rero bahita bajya kwifunguriza. Yewe ubuzima bwanjye uko nabonye abo bana byatewe n'ubushobozi bukeya. Noneho ubwo kugira ngo abana banjye bajye mu muhanda ni batatu, nta mikoro nari mfite, icyo kubatunga ntacyo nari mfite. Ubwo abana banjye bahitamo kujya mu muhanda. Ubwo rero bagiye mu muhanda bahise babona ko ari bwo buzima bwabo, ariko nyirizina bikagaragara ko ari njyewe ahari ushobora kuba narababereye umubyeyi mubi. Njyewe baba mu muhanda nagerageje kujya ngenda nkabareba, noneho bajya banambona bakirukanka bakancika, simbashe kwirukanka ngo mbafate. Aba bana rero babanzanira bari bameze nabi, ubundi ntibakarabaga, ntago biyogosheshaga, ntibisigaga, babaga basa nabi, bambaye imyenda isa nabi, bambaye inkweto byacitse, ubundi bakazana ibibodaboda biriho ivumbi byacitse. Hari igihe kimwe rero wagiraga gutyo ukabona baraturumbutse barirukanse, nkagira ngo ni abasazi, ariko nyuma nago aferi sosiyale w'umurenge aza kumbwira ko ari abana bakuye ku muhanda. Ndangije nyine ntangira kubiyegereza, buriya ni inshuti zanjye, nkabaganiriza, ufite ikibazo nkagikemura, nangira kubatoza gukaraba, uzanye igishati gisa nabi nkabwira umukirina akamufurira, tukayanika, byamara kuma tukongera tukayimuha akambara. Ikigaragara babaye abana beza, bambwira ko baziga bakarangiza amashuri yabo. Ikindi tugiye ku babyeyi babo, ababyeyi ntago bagomba, waba uri umukene waba nta kintu ufite, ntago ari ngombwa gutoteza umwana. Ubundi bano bana ikintu nabonye nta rukundo bafite, nta rukundo ababyeyi babo babahaye, narabibonye narabyitegereje cyane, bakeneye urukundo. Rero ababyeyi ntago bakunda abana babo nk'uko bikwiriye, ntago babereka urukundo, bahugira mu byabo. Umwana niyo nta kintu waba ufite cyo kumuha, ukamwereka urukundo, ukamwereka uko ubuzima bwawe buhagaze,
wa mwana ntago azagusiga ngo agende, ntago azagenda. Babuze urukundo rero mu babyeyi. Ababyeyi ni uko bimeze kose mu bukene bwabo nibakunda abana babyaye, babakunde babiteho mu buzima bwabo buciriritse. Ubwo nk'ikigo iyo haje ubuvugizi uvugira wa mwana. Mwadusanze mu gikorwa cyo guhugura ababyeyi mu bufatanye rero n'ikigo cy'igihugu cy'igororamuco, ikigo cy'abadacogora n'intwari bagihaye gukurikirana abana bo mu muhanda mu turere tubiri, harimo akarere ka Kicukiro n'akarere ka Nyarugenge. Mu karere ka Kicukiro rero ndumva baduhaye imirenge ibiri iyo turimo gukoranaho muri iyi minsi, harimo umurenge wa Gatenga n'umurenge wa Masaka. Hariya rero mwadusanze twari turi mu murenge wa Gatenga mu kagari ka Nyarurama. Uriya twarimo turahugura ababyeyi. Ababyeyi tumaze igihe tubahugura, hari urugendo turimo kugira ngo bahindure imyumvire, bahindure imyitwarire, n'abana nabo tukabasanga mu mashuri aho biga, abatiga tukabasubizayo dufatanyije n'inzego z'ibanze. Aho binaniranye tukagerageza, ariko kugeza ubu ndumva nko mu murenge wa Gatenga twari dufite abana nako n'imiryango 54. Muri iyo miryango 54 yo turimo turakurikirana. Ubu tumaze gusubiza abana 32 mu mashuri abanza, harimo na 2 bari mu mashuri yisumbuye. Akaba noneho n'abandi bana n'abajene 3 nabo ubu turimo turagiteganya kubashakira amashuri y'imyuga, kandi tumva biri mu nzira. Mu kwezi gutaha bazaba bamaze kubona imyuga. Impamvu zituma bari abana bajya mu muhanda cyane twasanze zikubiye impamvu 3 nyamukuru. Hari ubwo bukene nyine mumaze kuvuga, hari kutishingana kw'ababyeyi, akaba noneho n'amakimbirane hari mu miryango. Ubwo nk'uko mwadusanze tubahugura, hari inyigisho twateganyije zigomba gukora kuri izo mpamvu nyine twavuze. Ubwo twahereye rero kugira ngo babanze bahindure imyitwarire n'imyifatire, babanze bagira imyumvire imwe. Turimo dushaka gukora kuri ya makimbirane, turebe uburyo ki amakimbirane yashira muri iyo miryango. Nyuma tuzagerageza turebe icyo bakora kugira ngo bashobore kuba barwana n'ubwo bukene bwugarije iyo miryango yabo. Ubwo no kuvuga ngo tuzabashyira mu matsinda nk'uko dusanzwe tubikora. Iyo tumaze kubigisha tukabona ko bamaze guhindura imyitwarire n'imyifatire, hari amatsinda dukorana abafasha, akabaherekeza nanone uburyo ki bashobora kwihangira imirimo, nayo tukayibaherekezamo. Nk'ubu ndumva amatsinda dufite kugeza kuri uyu munsi duherekeza muri iyo gahunda, tumaze kugira amatsinda ageze kuri 38 abumbiyemo imiryango 640 y'ababyeyi, kandi barakora neza. Ubu ngubu abana biga mu mashuri abanza abenshi bishurirwa n'abo babyeyi, mbese nta ubu ngubu tukishurira abana biga mu mashuri abanza. Muri iyi gahunda rero turimo turashaka gushyiramo imbaraga nyinshi, kuvuga ngo imbaraga ntabwo ari zacu Caritas twenyine, ariko turagira ngo tubinyuze mu rwego rwa kiliziya nyine, muri pastoral sociale na pastoral y'umuryango. Muri iyi minsi rero twatangiye gukorana n'urubyiruko muri komisiyo y'urubyiruko, aho abana bari hose mu makartier hari icyo twita amahuriro y'abana, aho abo bajene begeranya abo bana bakaganira bagakina, abo babonye bashobora kuba basubira mu ishuri bakabasubiza mu ishuri. Ubwo pastoral y'umuryango nayo
tukayisaba kenshi yuko idufasha kurikirana nyine iyo miryango y'abo bana iyo bamaze kwigeza abo bana iyo bamaze kugera mu muryango dusaba nyine pastora y'umuryango bakadukurikiranira iyo miryango tavuze ndumva n'abaskuti imiryango ya Action Katolika nabo barimo bakudufasha cyane gukora kuri icyo kibazo cy'abo bana nkumva ubwo bufatanye ariko tugiye gukomeza cyane muri iki gihe. Nkomeje kubaha ikaze ku kiganiro cya Caritas kubo tutatangiranye turimo kugaruka ku bibazo by'abana bo mu muhanda. Turi kumwe na Madamu Mushashi Josiane umuhuzabikorwa w'abadacogora intwari ikigo cya Caritas ya Kigali. Madamu rero Mushashi mwe mukurikirana aba bana hafi mu kaganiro kagufi tumaze kwerekana abana bagarutse ku bibazo bagenda bahura nabyo mu ngo bituma bava mu miryango yabo bakajya mu muhanda. Mwe mukurikirana aba bana mufite intego yo kugira ngo bave mu muhanda basubire mu muryango, mubona hari icyizere cy'uko iyi ntego izagerwaho? Icyizere kirahari ariko birasaba imbaraga kugira ngo bigerweho, kuko mu bunararibonye bw'ikigo abadacogora intwari hari abana bari bafite ibibazo bingana gutyo bimeze gutyo byo kuba mu muhanda, bamwe barabaswe n'ibiyobyabwenge, abasabiriza, abajura, ariko twagiye tubona umusaruro cyane. Bariya abana n'abana bafite ubwenge, iyo basubije mu ishuri bariga neza nk'abandi bagakurikira, iyo bahawe ibikoresho nkenerwa barahinduka, kandi nanone ni abana iyo bitayeho bahinduka bakagira akamaro muri sosiyete, bakagirira n'imiryango yabo akamaro. Dufite ingero nyinshi, dufite abanyamakuru, dufite bahoze bari mu muhanda bafashijwe n'ikigo, bahoze mu muhanda rwose barahinduka bakaba bafite akamaro. Harimo abashinzwe umutekano, harimo abaganga, harimo n'abandi bakora mu nzego za leta, hari n'abikorera, hari n'abafite ama-entreprise yabo. Ntabwo rero bariya bana kuba baragiye mu muhanda ntago ari ubumuga, ntago ari ubumuga runaka butuma badashobora kugera ku cyo bageraho. Ni abana bazima nk'abandi, iyo bitaweho barahinduka. Nko mu myaka tumaze 36 gutyo, twavuga ko usibye abahitanywe na jenoside yo muri 1994, ariko nyuma yaho abahari ubu ngubu tumaze kugira 6300 banyuze muri kiriya kigo, kandi bageze mu buzima bwo hanze, bashinze n'imiryango, nabo bafite imiryango yabo. Ntitwavuga ko hari abadahinduka, hari bakeya binanira, ariko akenshi iyo usubije amaso inyuma usanga hari uruhare imiryango yabo bifitemo, cyangwa se umuryango mugari, cyangwa se umwana ku giti cye atarabashije kwiyakira, ariko abo ni bakeya ugereranyije n'abakosoka bagasubira ku murongo. Ikigo abadacogora intwari cya Caritas ya Kigali navuga ni kimwe mu bigo bya Kiliziya Gatolika bifasha mu kubaka umuryango nyarwanda. Ese imikoranire y'ikigo abadacogora na Kiliziya mwuzuzanya gute? Birumvikana ikigo ni cya Kiliziya, ni cya Kiliziya, birumvikana ko ni ngombwa dukorana umunsi ku wundi. Kuba byonyine ari ikigo cya Caritas ya Archdiocese ya Kigali, hanyuma kuba dukorera muri Kiliziya, ni ngombwa ko dufatanya n'amaparuwase na bapadiri bahagarariye amaparuwase, ndetse dufite n'abakorerabushake muri buri paruwase igize Archdiocese ya Kigali. Abakorerabushake bita ku bibazo by'abana bo mu muhanda, duhereye ku masantrale n'amaparuwase hagiye hariyo abakorerabushake batandukanye. Ni nabo cyane badufasha kuri cya kibazo cyo gukumira ikibazo cy'abana bajya mu muhanda.
hari inzira babinyuzamo zitandukanye, usibye kuba abana babakangurira kuba mu baskuti, abasaveri, ziriya mouvement d'action catholique zitandukanye, ariko hari n'ibindi twita point d'encadrement cyangwa amahuriro y'abana aba muri paruwase, hamwe bashyiramo abana bagaragara mu buzererezi ndetse n'abana basanzwe mu rwego rwo kugira ngo babafashe kwisubiraho barebera kuri benshi beza bari kumwe. Aho baraterana bagakina, bakaganirizwa, abafite umwanda bagakarabywa, bakitabwaho. Ibyo bigakorwa n'urubyiruko rw'abakorerabushake, bityo abana ukabona bibakumiriye kuva mu maparuwase yo mu cyaro baza mu yo mu mujyi. Itsinda twasuye rero riri mu kagari ka Nyarurama ho mu murenge wa Gatenga, ni rimwe mu matsinda Caritas ya Kigali ifasha guhindura imyumvire, bagasubira mu muryango ndetse no gufasha imiryango yabo kuba yabasha kwita kuri aba bana by'umwihariko. Haba hari andi matsinda Caritas ya Kigali irimo gukurikirana muri iki gihe? Birumvikana kuko Caritas ya Kigali ku kijyanye n'ibi by'abana bo mu muhanda dukorera muri diocese yose, mu maparuwase yose, ariko umwihariko cyane cyane uri mu mujyi wa Kigali, by'umwihariko mu karere ka Kicukiro no mu karere ka Nyarugenge. Tugiye dufite amatsinda atandukanye cyangwa abagenerwabikorwa batandukanye bakorerwa ibintu bitandukanye, harimo gufasha abana guhinduka, kuva mu muhanda, gusubira mu ishuri no gusubira mu muryango. Harimo ndetse n'ababyeyi bafashwa guhindura imyumvire, hari amahugurwa menshi tubaha no kubafasha kwiteza imbere. Dufite amatsinda yo kwiteza imbere agera kuri 37 kandi akora imishinga iciriritse, bakorera mu masoko atandukanye muri Kigali. Hari kimwe cyo kugira ngo nyine ababyeyi barusheho kugira ubushobozi, ese imiryango yo mufasha mubona ibigeraho? Imiryango ibigeraho iyo yateguwe neza, iyo yateguwe neza ayo mahugurwa atandukanye kandi akitabirwa. Hari abatera imbere rwose, hari abagiye bigurira ibibanza. Urumva kuba umuntu yarahereye ku 20,000 acuruza imbuto n'urugero cyangwa imboga, ariko akagera ubwo ubu ngubu ageze ku gishoro cya 300, 500, bikagera ubwo agera kuri miliyoni, abasha no kwigira muri banke kwisabira inguzanyo. Kiba ari ikintu cy'ingenzi kandi turabafitemo benshi babigezeho, banahindutse no ubusinzi, ingeso zitandukanye zituma umuryango utagira umutekano. Ni ibintu bishobora kugerwaho igihe byitawe. Harya mwatubwiye mumaze imyaka 36 mutangiye? Ikigo kibayeho guhera muri 84, ubwo ni 36. Yego. Rero umuntu yakwibaza impamvu Caritas yo ubwayo imaze iyo myaka yose itangiye gukora, ariko hari n'indi miryango hirya no hino yita kuri aba bana bo mu muhanda, ariko kugeza uyu munsi turacyabona abana bo mu muhanda. Mubona ari iyihe mpamvu ituma bidahinduka? Ikibazo cy'abana bo mu muhanda ni ikibazo kigari cyane, ni ikibazo gihambaye kugira ngo kiranduke burundu. Akaba ari nayo mpamvu diocese ya Kigali muri Caritas twebwe twahisemo ko dutanga umusanzu. No gutanga umusanzu ni contribution, niba ariko byakumvikana neza, ku gukemura ikibazo cy'abana bajya mu muhanda. Ariko kugira ngo kiranduke bisaba imbaraga z'abantu benshi cyane. Kabone n'ubwo imiryango myinshi yabigiyemo gukemura ibyo bibazo by'abana bo mu muhanda, ariko hari ibindi biba bibitera bitakemurwa ku muzi, duhereye ku muzi. Ndetse kera twahereye ku gukemura ikibazo cyo gukura abana mu muhanda, tukabasubiza mu muryango no mu ishuri,
umuryango tukawubasubiza ari ukubaganiriza bisanzwe, ariko gukora ku muryango kandi ariho hari umuzi twagiye tubimenya nyuma bitewe n'uburanararibonye tugenda tubona muri kiriya kibazo. ku mwana nyine uramwigisha akajya mu ishuri ariko yataha akagwa muri bya bibazo. Rero umuryango kugira ngo kiriya kibazo gikemuke burundu bisaba ko umuryango mugari nyarwanda ubyitaho kandi ugakemura imizi yabyo. Imizi yabyo rero iy'ingenzi ni iriya itatu twavuze, ni iriya itatu ijyanye no kutita ku nshingano z'ababyeyi. Ese byatewe n'iki tukabijya imuzi? Ese byaba ari ibibazo twagiye tugira by'amateka muri iki gihugu cyacu? Ese ababyeyi bafite mahungabana? Ese ababyeyi bataye inshingano kuko hari ibikomere bafite? Ese bafite ubundi burwayi butaravumburwa butuma batita ku nshingano? Hanyuma ikindi cy'amakimbirane mu muryango, ese uburere mu muryango mugari bumeze gute? Ese kubera iki abantu bashakana ese ntago bategurwa bihagije? Hari ibibazo byinshi bishobora gutuma amakimbirane aza mu muryango kandi umwana iyo adatekanye mu rugo ntagawugumamo. Ikindi nanone ni icyo kibazo cy'ubukene, ariko twe tubara ko ari nko ku mwanya wa gatatu. Impamvu tubibara gutyo ni uko mu miryango abana bayo bajya mu muhanda harimo n'abafite ubushobozi bw'ibanze. Abafite ubushobozi bw'ibanze ariko ukabona ntibazi kubijera neza, ntibazi uburyo babicunga. Ukabona rero ubukene nabwo buzamo butewe nanone na za mpamvu ebyiri twavuze, kutita ku nshingano, noneho n'amakimbirane agatera ubukene. N'ibindi byose ukabona bitera ubukene kubera kutagira gahunda. Bikaba bivuze ko nyine kuba ibyo bibazo bikigaragara mu miryango aricyo gituma n'uyu munsi tukibona abana mu muhanda. Ahubwo ni ku ruhande rw'umuryango. Izo ni impamvu zikomoka ku muryango. Hari n'izindi mpamvu rero tutarandikaho neza cyane, ariko umuntu wese ufite experience cyangwa ufite ubunararibonye muri iyi fenomene y'abana bo mu muhanda yabibona. Ibihe biha ibindi. Reba ikibazo twari dufite 94 mu Rwanda cyashoboraga gutera abana kujya mu muhanda, ubupfubyi, gutandukana kw'imiryango n'iki, icyo twarakirenze. Haza kuza iterambere. Iterambere naryo haza ibyaryo. Hari kuba umujyi waguka, umujyi urakurura, abantu bajya gushaka imibereho, kwimuka kw'abantu, iyo mirimo nayo wenda ikiyongera, abana bakabona nyine kwimuka kw'abantu kwa hato na hato. Iyo nayo ni iyindi factor cyangwa ni iyindi mpamvu twabona. Iyindi nanone hari ibi byose tubona, ibi byose bya social media, ibi byose no ukuvuga ngo ibihe bigenda biha ibindi ku buryo bitanga ingaruka runaka, harimo n'ingaruka y'ikibazo cy'abana bo mu muhanda. Tugenda tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu rero, mwe muba hafi imiryango, mwe muba hafi aba bana, murasaba iki abana by'umwihariko n'imiryango yabo? Ikintu cy'ingenzi twasaba abana by'umwihariko ni uguharanira uburenganzira bwe yihereyeho. Yihereyeho icyo nshaka kuvuga, ntakagire uruhare mu guhutaza uburenganzira bwe, mu kwihohotera. Kuko iyo mvuga abana kwihohotera, hari abana bava ku mashuri ukabona baratega lift batazi umuntu, ukabona umwana niba ari amasaha yo kwiga arangiye ntagende akajya ahandi. Ibyo byose ni ukwibuza, ni ukwihohotera, ni ukugira uruhare mu kwibuza uburenganzira bwe yahawe. Umwana ugendera babyita ngo ikigare, agashungo k'abandi bana, nabyo ni ukwihohotera kuko byasoza agiye mu kunywa ibiyobyabwenge. Hanyuma ku muryango rero, ku babyeyi nkatwe, kwita ku mwana ni inshingano kuva agisamwa, tukabyibuka. Ku mwana iyo atarava mu nda tutamureba tugira ngo ntabwo arabaho, ariko kuva umwana agisamwa akwiye kwitabwaho. Hanyuma kandi tukabyara abo dushoboye kandi tugakoresha nibura uburyo bwa kamere, kuko ari bwo butangiza n'abazavuka nyuma y'imfura wabyaye.
Yego murakoze rero madamu Mushashi Josiane umuhuzabikorwa w'ikigo abadacogora intwari cya Caritas ya Kigali, turamushimiye ko yitabiriye ubutumire bwacu kuri uyu munsi, twizera ko n'ubutaha nitubakenera muzitabira ubutumire bwacu. Reka nshimire rero n'abakunzi ba Pacis TV twabanye muri iki kiganiro, mbararikire no gukomeza gukurikirana gahunda za Pacis TV. Nge naho ubutaha, yari Angelique Mukaneza, mugire ibihe byiza. Au fur et à mesure que le temps passe, le progrès a toujours besoin d'un rang de lancement. Une onde numérique ayant pour objectif de répandre un bon message. Un message de paix dans toutes les nations. À partir de Pacis TV, ta vie renouvelée en Jésus-Christ. Pacis TV, ta vie renouvelée en Jésus-Christ.